inshuti zanjye kandi nanjye ndabakunda. Mahoro y'Imana nabe kuri mwe. Mwe mwese mukora subscribe kuri iyi channel, mugakora share, mugashyiramo na comment aricyo gitekerezo cyanyu. Ni ukuri muri inshuti kandi inshuti zibana ibihe byose. Ndagarutse nanone kugira ngo tuganire muri iki kiganiro tugiye kuganira ku bibi by'itabi ku buzima ndetse n'ibyagufasha kuricikaho. Akenshi itabi abantu benshi bararinywa kandi bakumva ntacyo bibabwiye cyangwa se batwaye, ariko mu bwa buryo bwo kubungabunga ubuzima n'uburyo nabwenza njya mbagezaho ibiganiro bijyanye n'inama ku buzima, nje uyu munsi kugira ngo mvuge ku bijyanye n'itabi. Itabi nicyo gicuruzwa cyonyine gicuruzwa byemewe n'amategeko kandi kigira ingaruka mbi ku buzima. Ariko kenshi ku itabi habanditseho ngo itangazo rya Minisiteri y'Ubuzima muri buri gihugu biba byanditseho mu itabi ni ribi ririca, biba byanditseho. Abenshi barinywa birengagije ko ibyo bintu bigaragaza ko itabi rishobora kugira ingaruka nyinshi zikomeye mu buzima bwabo. Rero itabi rigira ibinyabutabire bikomeye cyane, kandi ku isi haboneka ubwoko bw'itabi busaga 4,000. Muri ubwo rero 50 muri byo harimo izigira ibinyabutabire bitera kanseri, kandi izo kanseri zikagira ingaruka ikomeye mu buzima. Ibinyabutabire biboneka mu itabi bishobora gutera kanseri harimo ikinyabutabire cyitwa arsenic. Iyi ikoreshwa mu kwica imbeba, urumva yinyweye uba wangije ubuzima bwawe. Harimo ikindi kinyabutabire cyitwa ammonia. Ammonia nayo ikoreshwa mu koza imisarane ndetse n'amakara yo mu nzu. Ibaze iyo produit uba unyweye. Harimo indi produit yitwa cyanide d'hydrogène, nabwo n'ubundi bwoko bw'uburozi bwica imbeba. Hakazamo iyitwa monoxide de carbone. Iyi ni mbi cyane kuko yambura oxygene cyangwa se umwuka mwiza uturemangingo dutukura aritwo globule rouge, aritwo dushinzwe kuyigeza ku tundi turemangingo two mu mubiri. Izi globule rouge nizo zijyana oxygene zikayigeza ku turemangingo turi mu mubiri. Ubwo rero iyi monoxide de carbone yambura ubwo bushobozi oxygene ikayambura uturemangingo. Handi nanone harimo ubundi burozi bukaze cyane bwitwa nikotine. Iyi akaba ari ituma unywa itabi ndetse ukumva udashobora kurivaho. Nikotine rero ituma ubwonko bukora umusemburo witwa dopamine. Iyi dopamine akaba ariyo itera umuntu kwibeshya ko amerewe neza mu mubiri, bimwe twita spring cyangwa se kumva wagiye horo mu bindi. Icyo rero bigatuma itabi udashobora kurivaho, aribyo bita addiction mu ndimi z'amahanga. Ibi rero bituma umubiri wawe ukeneye itabi nyamara atari uko rifite umumaro ku buzima bwawe. Ubusanzwe rero itabi rikaba rigira ingaruka nyinshi cyane kuri bimwe mu bice by'umubiri w'umuntu, nk'uko tugiye kubabwira muri iki kiganiro. Umunywi w'itabi ashobora kuzana ishaza mu jisho, bishobora no guteza ubuhumyi. Urumva iyi ni ingaruka ya mbere. Umunywi w'itabi nanone ashobora kugira impumuro mbi mu kanwa, kuzana udusebe ku munwa ndetse no ku rurimi. Umunywi w'itabi ashobora kuzana amabara ku ruhu, ibi bikunda kuba cyane mu ntoki ndetse no ku nzara. Umunywi w'itabi nanone ashobora kuzana iminkanyari ku ruhu, kuko itabi rigabanya umuvuduko w'amaraso mu dutsi duto tw'uruhu. Uruhu rw'umunywi w'itabi rugahita rusaza vuba kurusha abandi bantu batanywa itabi. Umunywi w'itabi ashobora kugira uburwayi bwo mu bihaha ndetse na kanseri yo mu bihaha. Ubushakashatsi bwerekana ko abantu banywa itabi baba bafite ibyago byinshi byo kwandura kanseri y'ibihaha inshuro 20 zirenga. Ibaze nawe, mbese niki waba ukura mu itabi? Wareka itabi ukabaho mu buzima busesuye. Kora subscribe, ukore share, ukore na comment kuri iki kiganiro, ndetse n'ibyo wumva bitameze neza utugire inama, ndetse niba wifuza ko twakomeza nabwo utubwire ngo courage. Kunywa itabi kandi bishobora gutera uburwayi bw'umutima, harimo kanseri, umuvuduko w'amaraso, kurwara atherosclerosis, udutsi duto dutwara umwuka n'ibitunga umubiri biva ku mutima bijya mu mubiri hose tuba tutagikora neza. Itabi rituma amaraso atembera nabi, bityo amaraso ntabashe kugera kuri zimwe mu ngingo zigize amaguru cyangwa amaboko. Ara bishobora gutuma umurwayi acibwa kimwe mu gice cy'umubiri igihe cyafashwe kiba kitakigeramo amaraso, kikatangira kubora, bityo akababuze urugingo rwe. Itabi rishobora kugabanya ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina ku barifata
kandi rishobora no gutera ubugumba. Nababwira iki rero, mwareka itabi rwose. Ubundi abashakashatsi bavuga ko kunywa itabi bishobora gutera zimwe mu ndwara zitandura arizo zitwa NCDs mu ndimi z'amahanga. 35% rishobora gutera indwara z'ibihaha, 26% rishobora gutera kanseri, 11% rigatera indwara z'umutima. Bivuga ngo rero abanywa ibitabi urumva 35% baba bafite ibyago byo kwandura indwara zo kurwara indwara z'ibihaha, 26% bakaba bafite ibyago byo kurwara kanseri, 11% bakaba bafite ibyago byo kurwara indwara z'umutima harimo na stroke, ariko guturika k'udutsi tw'ubwonko. Umuti w'itabi rero umuntu ushaka kurireka hari imiti itandukanye ashobora gukoresha, gusa ibi byose bisaba ubushake bwa nyir'ubwite ushaka kureka itabi. Iyi miti, hari imiti yitwa Nicolette, Nicodarme, na izi zose ni imiti zishobora kugufasha, ariko iyi miti ntiyagufasha hatarimo ubushake bwa nyiri kureka itabi. Itabi rigira ingaruka nyinshi no ku batarinywa mu gihe wegeranye cyangwa ubana n'umunywi waryo. Ubushakashatsi bwerekanye ko iyo wegereye umuntu unywa itabi, muri metero imwe gusa winjiza mu mubiri nikotine ikubye kabiri ubwo burozi, kandi nibwo bujya mu turemangingo dutukura two mu maraso, ndetse iyo nikotine ikabuza utwo turemangingo gufata oxygene, bityo ibice by'umubiri nk'amaraso, amaguru bikaba byabura oxygene, ariho hava ubuhumyi cyangwa se gutakaza ibice bimwe by'umubiri. Niba unywa itabi rero umenye yuko abo mubana, abana mu rugo, mudamu wawe n'abandi bose bakuba hafi mwegeranye, abo bose bafite ibyago byo kuba barwara izo ndwara ziterwa no kunywa itabi. Ndangije iki kiganiro babwira ngo nshuti zanjye, itabi ni ribi. Tuzagaruka n'igice cya kabiri tubabwira ibihugu 5 binywa itabi cyane, ndetse tubabwira n'ibintu 5 wakora kugira ngo ureke itabi. Kora subscribe kugira ngo n'ubutaha bizakugereho, ukore share, wandike igitekerezo cyawe, ndetse iki kiganiro gisangize n'abandi. Turabakunda kandi tuzahora tubazirikana. Imana y'amahoro ibagire neza, mugire ubuzima bwiza, nibwo tubifuriza. Murakoze.